Mu muco wacu, ibibazo ku buzima bw'imyororokere bibazwa masenge. Tante, ese uwawe uramufite ngo umubaze? Benshi ntawo bafite. Abandi ba masenge babo baba kure mu cyaro. Cyangwa se nta n'ubumenyi bafite kuri iyo ngingo. Wihangayika ariko, uwawe wo kubaza ibibazo ku buzima bw'imyororokere uramufite. Juste muri telefone yawe. Jya kuri Google Play Store, shaka Tantine, download and install, fungura account, jya muri forum, noneho ubaze uko wishakiye. Niba udafite smartphone, byigutesha umutwe. Koresha internet isanzwe kuri www.tantine.rw. Nta init ufite, nta bundles cyangwa se megabyte ufite, ntibikugore, koresha free basics.